ndetse akanishingirwa n'ikigo cye ayoboye kitwa Motion gifite agaciro ka miliyoni 3 z'amadolari. Hari impamvu zikomeye zituma twahirwa muheza akekwaho icyaha cyo gufatanwa no kunywa ibiyobyabwenge bwo mu bwoko bw'urumogi. Rwemeje ko hari impamvu zikomeye zituma twahirwa muheza akurikiranwa afunze by'agateganyo. Rutegetse ko turahirwa Moyize afungwa iminsi 30 muri gereza, rwibukije ko iki cyemezo kijuririrwa mu gihe kingana n'iminsi 5. Nuko byemejwe kandi bisomewe mu ruhame none kuwa 15 Gicurasi umwaka w'ibihumbi 2020. Murabyumviye rero iby'uwo mugabo turahirwa Moses ufite kampani Motions, you know, ya kampani yandika Perezida Paul Kagame, nabyumviye bagiye kumugumana iminsi 30. Nandi hano ndumva ibintu bibera mu Rwanda byari kuntangaza iyo musore bamurekura, kuko nk'uko mubyumvise uyu musore baramushinja kunywa agatabi ku rumogi, agahindukira akavuga ati njyewe ibyo munshinje nta kibazo, nshobora kubiburana ndi hanze. Kandi kugira ngo mbereke ko nta kibazo nteko nta hantu nzajya, urumva mbere yo kuvuga ko afite ikampani ifite agaciro ka miliyoni 3 z'amadolari, abanyarwanda kazi bakunzi bacu, miliyoni 3 z'amadolari n'abanyarwanda bangahe bazitunze, ati ndayitanze nk'ingwate nta hantu nzajya, bakaba bakagombye kumureka agataha akazaburana ari hanze. Ariko birazwi ko uyu mugabo turahirwa Moses washinze inzu y'imideli ya Motions, kuri ubu yahanze umuderi uri mu isura ibyabyo byose. Nari ndi gusoma bimwe mu nkuru kuko uyu muhungu arazwi cyane, njye ariko mvuze ko abasenga mu musengere, kuko uyu musore ibyo mumva bamurega ndakeka atari byo azira. Byaravuzwe na benshi, uyu Moses turahirwa arazira amabanga yindani, azi arazira arazira ya kampani y'imyenda, kuko ira kampani urabizi ko mu Rwanda baciye caguwa. Birumvikana rero ikintu kimwe cyinjiza amafaranga haba mu Rwanda haba ku isi hose ni ikintu cyitwa imyenda, cyane cyane mu Rwanda dukeneye kwambara, dukeneye kurya, dukeneye kuryama mu nzu. Urumva ibyo bintu ni ibintu by'ibanze ahantu henshi abantu bavuga bati nibyo ngomba kubanza nkabona, ibindi biza ari inyongera, kuvuga ngo ukeneye imodoka ibyo ni iby'abakire, kuvuga ngo uratembera ibyo ni iby'abakire n'ibindi byinshi cyane. Ariko kwambara ni ikintu kinago wagenda wambaye ubusa. Umbabarire guseka kubera ko maze kumva ko ngo bagiye kumufunga iminsi 30, batinya ngo yatoroka hari ntumbaze. Ariko wakumva icyaha bamurega, wakumva izo miliyoni 3, ubwo nge nshyizeho miliyoni 3 ntabwo mvuze ubwishingizi mushiki we ndakeka ngo umwarimu muri kaminuza ndetse na simubyara nabo bongeyeho n'izo miliyoni 3, ariko biranga biba iby'ubusa. Musore nyine bamuhaye icyo gihano nyine nta kundi, abakatiwe iminsi 30 y'agateganyo. Bamwe bavuze ko byaramarira, birumvikana aho byabereye kuko hari abantu benshi bo mu muryango we, inshuti ze, reka sinakubwira. Rero akaba ariyo mpamvu navuga nti abasenga mu musengere
aravuga bati nashobora kuzira amashuka uko byagenze kuri Kizito Mihigo naho ibindi byo kubeshya abanyarwanda ngo arazira urumogi se ngo yahinduye ngo passport ariko yarabisobanuye nta inkurikije ngiye ibyo numvise nta passport yigeze ahindura ahubwo ni nkuko afata kopi ugakora kopi ya passport hanyuma ukahindura ibyo uhindura kuri iyo kopi uteganya kwikorera filime cyangwa se simbizi hore ntago biba bivuze ko wahinduye passport kandi se iniyo bana reka agashaka no kuyikoresha harimo ibya bi byose nubwo ibyavuga ari byo nemera kurusha ibyo leta ivuga gusa cyo na kwemeza nuko ibyo barega uyu musore atari byo azira ni kenshi tubabwira tuti kwa Kagame niba bakweretse iburyo ureba imoso niba bakweretse hejuru ureba hasi kuko hari ibindi byanze bikunze turabizi ko uyu mwana w'umuhungu yiyubakiye iriya kampani nyine yambika Paul Kagame ifite miliyoni ifite agaciro ka miliyoni eshatu ariko babirenzeho banga kumuha uburenganzira bwo kuba yaburana ari hanze ndakeka ka karengane duhora tuvuga mu Rwanda urubyiruko abanyarwanda baragenda babyibonera akaba ari impamvu navuga nti Kagame n'agatsiko nibashake bitonde kuko ukuri abanyarwanda barakuzi umunsi n'umwe hari igihe bazanavuga iki se bazarwishigishira biterereze ibintu uzasanga bibateye ibibazo nabo batari bazi dore ko nk'uko benshi bari bari muri iriya rura rukiko numvise abantu bavuga ko batashimishijwe n'ibyo babonye kandi birumvikana kuko iyo urebye ibintu bari guhimbira uyu musore ibintu bamushinja ubona bidafite ubona bidafite ishingiro ubona hari ikindi kibyihishe nkuko twabivuze murabizi uyu musore hari ibintu byinshi yagiye yandika ku nkuta ze nkoranyambaga hari intuza yagiye ndavuga ibyo yagiye akora haba kwigira kwambara n'iki ariko njye nakwemeza ko hari ibindi azira hari abavuga ko ngo yari inshuti y'uriya mukobwa Rosia Mupende Kagame na Ange Kagame bahitanye hari ibyo yanditse yitaba Imana hari kuba tuzi ko uyu musore yakoreshejwe na Bema ya Kagame mu kuneka no kwinjira abazungu babatinganye bakoresha bamukoresha aryamana n'abo bazungu nawe agahindukira agashaka utundi twana tw'udusore two kuryamana n'abo batinganyi b'abazungu aha rero ntibibwire ko abantu batabizi ntibibwire ko ari ibanga abasenga rero mu musengere nibyo twagira ngo tubagezeho tubabwire uko byagenze byari kutangaza iyo bavuga ko bamuretse akazaburana ari hanze ariko siko bigenda muri kiriya gihugu ni ibintu bibabaje ariko no kubimenyera mwabasore n'inkumi imwe igihe kirageze muhaguruke mwirwaneho naho ubundi banye n'abamamare mu minyururu cyangwa se muzimire buhoro buhoro reka remba sezeho mbifuriza umunsi mwiza ijoro ryiza igitondo cyiza ubwo nawe utambwira amahoro y'Imana.